Reka nongere mbahe ikaze abakomeje gukurikira channel yacu East African Movie. Dutangiye rwose tubona umukobwa wakunze umuhungu w'igikuri. Umuhungu yatangiye ahamagara: "Oh, mukobwa mwiza, fine girl, umeze ute?" "Umeze neza." "Ah, urasa neza, umependeza, nagukunze rwose. Wampa nomero yawe?" "Ngwe nomero yanjye? Urashaka nomero y'iki?" "Ndashaka ko tuzatuvugana, uri umukobwa mwiza rwose, usa na Miss w'igihugu rwose. Nimba rwose nta kibazo wampa nomero, kuko njye maze kukubona rwose mpita numva ndagukunze rwose, umbabarire ntuyinyime, eh?" Urabona rwose umuhungu yakomeje kumusaba nomero, ariko umukobwa yarayimwimye. Arangije aramubwira ngo: "Ngwino tujyane mu rugo, ngwino tujyane mu rugo, ndaza kuyiguha nta kibazo, eh?" Urabona rwose umukobwa yaramubwiye ngo: "Tugende mu rugo, ndaza kuyiguha." Umukobwa baje kugenda, urabona rwose baragiye, amujyanye mu rugo ngo ajye kumuha nomero. Umuhungu yagiye yikandagira rwose, kuko urabona ko afitemo ubwoba. Baramubwiye ngo: "Icara." Amaze kwicara, umukobwa yahisemo guhamagara basaza biwe ngo baze barebe umuntu uri kumwaka nomero. Ariko uyu muhungu yaje guhura n'uruva gusenya, kuko umukobwa amaze guhamagara abasaza biwe, baje guha ibihano rwose uyu muhungu kugira ngo abashe kubona nomero. Ese bamuhaye ibihe bihano? Byaje kugenda gute? Njye muri kumwe rwose ni Birasa Official, mbibutsa gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana mu nkuru zacu za buri munsi. Urabona umukobwa yahamagaye basaza biwe, umuhungu atangira kwikanga rwose, urabona ntabwo abyumva. Basaza biwe uko ari batatu rwose, urabona bafite ibigango, barinjiye rwose. Urabona umukobwa atangira kubabwira ukuntu uyu muhungu bahuriye mu muhanda, atangira amwaka nomero. Ni ukuri rwose nibyo, namwatse nomero, ariko nta kindi rwose nari ngamije, ni ukugira ngo tujye tuvugana. Ni ukuri rwose, ntimugire ikibazo, nta bintu byinshi, mbese washakaga nomero za mushiki wanjye kugira ngo ujye umuvugisha. Uramushakira iki? Ni ukuri rwose ntago rwose nashakaga nomero zo kugira nzamugirire nabi, ni ukugira rwose tujye twivuganira. Oh, urashaka nomero za mushiki wanjye? Okay, kugira nziguhe, aziguhe, hari ibintu bibiri njye kugusaba gukora. Oh, hari inyuma ibyombo birogeje, ndagira ngo mumujyane ajye koza ibyombo, nabishobora agakuburana hariya, izo nomero arazimuha. Wambwiye ko washakaga nomero? Okay, none nimba washakaga nomero, ngwino tugende hariya tukwereke ibyo ukora, nubimara kubikora nomero mushiki wanjye arahita aziguha. Ngwino tugende, arahita aziguha rwose. Mumbabarire, nimungirire nabi, nimungirire nabi. Urabona rwose umusore wacu baramutambikanye rwose, agenda afitemo ubwoba, atitira. Urabona umukobwa nawe yari yiturije rwose, nta kumuvuganira. Baje kugenda, urabona bari kugenda bamwereka ca hano, ca hano. Urabona bamugejeje mu. Mu gikoni bamuzaniye intebe yo guhagararaho, dore ko ni harehare, ntabwo yabashaga kuhagera. Bamuhereza ibyombo rwose ngo babone nimba azajya aha keya mushiki wabo. Rona yatangiye koza amasahani, Rwose aka kazi mumaye karakomeye rwose. Njye ni ubwa mbere ngiye koza ibyombo, ntago rwose nari ibi, ntago mbimenyereye. Urabona rwose bakomeje kumureba, bakomeje kumureba rwose. Urabona ko umuhungu wacu ari kugerageza. Urabona rwose yamaze koza ibyombo, batangira no gukubura, bamubona rwose, bagenda bamubona bamuseka. Akimara gukubura, urabona umuhungu wacu rwose inomero yazikoreye. Akimara gukubura, urabona ko hamaze gusoza, arangije iyo myanda arayitoragura rwose ngo ajye kuyimena. Ese byaje gukomeza gute? Nomero yaje kuzibona, byagenze gute? Mbibutsa gukanda subscribe rwose kugira ngo tujye tubana mu nkuru zacu za buri munsi. Yahereje iriya myanda uriya mukobwa, barangije bamukomeye amashyi, barangije baramubwira: "Ntiwashakaga nomero?" "Eee, nashakaga nomero rwose, nta kindi nashakaga, nashakaga nomero." "Okay, ngaho naziguhe rwose, turabikwemereye." 07 59 33 90. Urabona rwose barazimuhaye, ariko azihamagaye ntizaje gucamo rwose. Arabaza: "None ko zidacamo ni ibiki?" "Oh, none ntiwavuze ko ushaka nomero? None izo si nomero baguhaye?" None ubwo amaye nomero zitabaho? Umuhungu wacu rwose byaramucanze, biramushobera, kuko yishakiraga nomero rwose kugira ngo abashe kwiteretera uyu mukobwa. Oh, urabona rwose umuhungu arashaka kwisohokera, kuko ntago byamushimishije rwose guhabwa nomero zidacamo. Arangije arababwira ngo: "Reka nigendere rwose, muzambona, muzambona, muzambona." Yasohotse arakaye rwose. Urabona ko urugi ararukinguye, arangije ararukubita n'umujinya mwinshi rwose, bagira ngo ruracitse. Urabona rwose umuhungu yahise asohoka ariruka, baramubura. Nuko rwose karangiye. Mwakoze kudukurikira, mbibutsa gukanda subscribe. Njye ni Birasa Official. Ciao ciao.